Umunyagicuri yahuye n'umusazi aturaho dusa nko guhera uraho shawa. Muraho, kagira Imana. Kagira Imana. Nimba baririmba mu nkerejo gatanu wagana ku turamba rukisesa uvuze mwe kambera n'abatungana barabizi ko ni mwene Nigeria. Ubuntu bwayo nibwo bwangiza uwandiwe, yewe wari ikivume nahindutse umuragwa. Uracyura inka neza yewe, cyura inka neza yewe, cyura inka. Uracyura inka neza yewe, cyura inka. Iyo nka, iyo nka, iyo nka iwe ngo iyo nka mukara, iyo nka. Ubu naremewe, njye narakiriwe mu muryango mugari w'abana b'Imana. Ndi rutimirwa rudatsimburwa, ndi nkubita badahungana, inkindi y'ikirenge ruhungira iminega, ndi nyiringoga y'ingoma, abagabo kotari abagabo nkeru abangu. Guma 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 guma. Si uko nari mwiza, sinari mbikwiriye, n'ubuntu bwayo gusa bunyomaho. Si uko nari mwiza, sinari mbikwiriye. Abatinde batutsi iwacu ngo ntizabakamirwa, nuko mu gitondo cy'umuturuturu numva ku muryango bati dondori dondori dondori, mbaduka n'icumu ryanjye ntaha data mu ndeke nivuna umwanzi yanzindukiye. Abandi bankubise amaso, amavi bayarimiriza mu butaka, batura turebera kerera, dore abana imyumbati yabaraje ku nkeke. Yego ye. Icyampinga, icyampinga cyajyana icyamumuza abashumba cyangwa kuragira mwa bagabo. Imana ni nziza, ni nziza, ni nziza, ni nziza cyane. Iyo nka. Sasa nzabagerageza maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe. Nemeye nta gahato ko wowe nakuhawe n'Imana mbere umugore. Naremewe n'izina ryarahindutse, ni ukuri wa musozi urugo nari ntuyeho amakuru barayamenye. Ega kandi zanze kuba nk'izo kwa Nyiramuhayi, izimwe binikiza bagira bati donyi donyi donyi, iziwacu ziri mu rushunzi twinikiza tugira tuti shurururu shurururu. Nta magambo mfite yavuga ineza yayo, nyihaye icyubahiro nk'ikimenyetso cyo kuyishima. Yewe muhawe n'Imana Jonathan, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Cleophas nzabagerageza. Ngo ni wowe museke w'umuhihi wahembuye abagabo, ruzagayura yabatsinze zira mu nka, nkunda musengo mu mfizi, nkunda rusenge, ndavuga inka y'urukundo imara agahinda, yanze akamangamango n'akaneguro ka rubanda, yambukira ku cyambu cya Nyiramirima, abakobwa baho bayihimu nimuyihe mwa ababyeyi nibo bambariye ibitenge, nibo bakubitiye ibitwenye, bayisanganiza impundu n'ibisabo wangeriwe. Abamvumaga banyita umunyamugisha, amasoko yanjye nayo yaragomowe, umwana mu rugo kwa data sinzakena. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, isoko. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV. Aho kubera ko uyu mutahira ni umutahira mwiza cyane, nawe twamenyanye, umwanya ni uwe mutahira rwose kugira ngo tubwire amazina yayo. Murakoze, murakoze, murakoze. Umunyagicuri yahuye n'umusazi aturaho dusa nko guhera uraho shawa mutara. Muraho kagira Imana. Kagira Imana. Ni nkobuka baririmba mu nkerejo gatanu wagana ku turamba rukisesa. Uvuze mwene kambera n'abatungana barabizi ko ni mwene Nigeria. Ya Rugina rwa Nkusi ni Nkusi ya Rugina nkubiri wa rwashemisheje imfura zishengera nzayiragira nzayicyura. Guma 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 guma. Ongeze rwagati mu gitaramo bintera gushyenga nkumbuwe nkumbura ingamba mwagera imwe. Ariko ababyeyi kutibanza bitera amazinda mu nkunde nibanzizi iwacu ndazikunda kubarusha. Yego ye. Rutimirwa rudutsimburwa ndi nkubita badahungana inkindi y'ikirenge ruhungira iminega ndi nyiringoga y'ingoma abagabo kotarwa bagabo nkeru abangu. Guma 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 guma. Ihi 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 ihi. Guraho nyamibwa igende ya Rutege ya Rutegeza ruti rutegamirwa n'ibigwari inkuba ze samiye abaganga huze. Itambuka neza nkumburwa ihazi inkwiyo rudahamagazwa induru indirikirwa n'inyesonga ya rusesamyugari. Iyo acuze inkumbi imbibi n'imbisura kubanza. Nyina yibyara ikaba igikaka ikaba kandi inkandagira abashumba. Rwena yihawe na Mujyambere mubembe rwamagana ikaba incutso yo mu Muhozi. Mamizi wacu nzaziragira nzazicyura. Zirimo kibamba cyabimbura Imana kuramuka mwangeri. Iyo nayikamiye abasaza b'iwacu barinda isusumira, nayikamiye abakecuru b'iwacu barinda inyonga no kuvuga. Ega kandi nayikamiye abahungu b'iwacu barinda Yego yego ye. Wangeri. Dira abakobwa b'idoridori n'idowadowa bamwe bacunda bacanye imigora yazima bakajya kwenyegeza. Ega kandi zanze kuba nk'izo kwa Nyiramuhayi. Izimwe binikiza bagira bati donyi donyi donyi. Izi wacu ziri mu rushunzi twinikiza tugira tuti shurururu. Ikandi izi wacu zikaziririza. Nidavuga marembo kandi urukundo ari impamo. Nidavuga amarembo y'inka Rugema ngenzi. Izi wacu nzaziragira nzazicyura. Nguko yanze kuragirwa n'ibisambo ngo bitazayimenera ibisabo cenguriwe. Ngo ni wowe museke w'umuhihi wahembuye abagabo Ruzagayura yabatsinze ziramunka nkunda musengo mu mfizi nkunda rusenge. Ndavuga inka y'urukundo imara agahinda yanze akamangamango n'akaneguro ka rubanda yambukira ku cyambu cya Nyiramirima abakobwa baho bayihimu. Nimuyimuntu mwa ababyeyi. Ego bambariye ibitenge nibo bakubitiye ibitwenye bayisanganiza impundu n'ibisabo wangeriwe. Mamizi wacu ejo bundi abatindi barazitutse. Abatindi batutse iwacu ngo ntizabakamirwa nuko mu gitondo cy'umuturuturu numva ku muryango bati dondori dondori dondori. Mbaduka n'icumu ryanjye naha data mu ndeke nivuna umwanzi yanzindukiye. Abandi bankubise amaso amavi bayarimiriza mu butaka. Batura turebera kerera dore abana imyumbati yabaraje ku nkeke. Yego ye. Cyaminga icyaminga cyajyana icyamumuza abashumba cyangwa kuragira mwabagabo. Ngo ye nyange ndatirwa abahizi irakandagira agati kagaturika amabuye agapadiri bakayisomera misa abamisiyoneri bakayivugira amasengesho. Ngo ko yanze kuragirwa n'intore irwaye intore ku birenge ngo itazayibihiriza ikirori wangeriwe. Ndavuga iyo cumise zirajunja yumbuye amaso zirarwanira rwamajyamba n'inkora bikino ya bikino. Iyo ni ruti rutembagaza amakombe. Abahungu bayikubise amaso bati twirushize shebuja w'imanza uzahora irusukana bigembe. Ejo bundi umugabo yarambeshye ngo inkoko zatunga umugabo. Ngiye kuyishondesha yaturaze batatu. Uwa mbere agacakara ujyanye ndawubura, uwa gatatu umuturura wujyana. Ndavuga ni nta bworozi bwo mu bisiga. Nzatunga inyamibwa indengabaganizi nzayiragira nzayicyura. Reka tuyibangurize nyibangurize ku ntanga kwa veterineri zibaruka imikangara n'amaguru yawe zishengurwa n'amahembe zibyara amacugane n'amacugane. Mbona zindutse kare mu gitondo ngiye gufata inka ku iriba rya Bwena mushoka wanjye. Nahasanze umukobwa ndamubaza nese mukobwa uzira ikigo zakuziririza ati zirusha ushaka mbere akuhira nyuma. Nuko yakamije amariba amaribora akayitema mu mayisha ikitahira mu nda twase ibibamba kwa Utahira mwiza. Wibwira Ndi rutega igituza nayirwaniye intambara benshi bayirengagije inyiza zikuzanyitura ku munwa wacu. Guma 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 guma. Ninagiye mu gitaramo cy'abatahira perezida mbonye ngabirimba baza kera. Guma guma guma. Ndi rutibirwa adatimurwa ndi nkubita abadahungwa n'inkindi y'ikirenga yahunga imyaka ndi nyir'ingoma y'ingoma ukutarwa ngabo y'inkende. Yego rwose. Uwo abahungu barata mu gitaramo na ingoro ingoma zigasuka. Ibyuma bicura amacuma bashanangana n'abanga u Rwanda. Murakoze murakoze. Inka ni izawe mu Guma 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 guma. Ntabwo nziza ni kandi burya abashumba tugira ibyaha bibiri, tugira konesha no gutukana, ariko nukorera mu muntu yamuhaye umugisha. Kandi amashyi yumvishe muri uriya muryango niko bashimye Imana zacu twese muri uriya mugeni. Urakagira Imana data, ndabona agasa n'umunyu wazo. Ariko kandi ndi n'umutahira, ntabwo ndi umwikorezi, ntabwo ndi umwikorezi. Ariko databuja, iyi nkwiyo ni iyanyu, iyi nkwiyo ni iyanyu, kandi ndizera ko muzashobora ndetse turanabasezeranya ko umugore wanyu tutazamuha. Iyo nka, ayiwe, iyo nka, iyo nka, amashyi, iyo nka, iyo nka, uracyura inka neza yewe, cyura inka uracyura inka neza yewe, cyura inka, iyo nka, iyo nka, iyo nka, iwe ngo iyo nka mukara, iyo nka. Nuko rero data, mubyeyi mwiza, ngira ngo nk'uko bahise inka y'urukundo, akaba ari inka y'urukundo baduhaye muri uyu muryango wacu. Murakoze, murasarama. Amashyi menshi, amashyi menshi, amashyi menshi. Yangiriye neza sinabyibagirwa, umunezero mfite uyu munsi n'ubuntu bwayo. Yampaye umwana wayikunda ngo anyibure, ese nzamwitura iki? Oya, nkunze atizigamye, agatanga ubugingo bwe kugira ngo aremewe nanjye nzigumira mu bikari byiwe, nanjye nzigumira muri we, nanjye nzigumira mu bikari byiwe, nanjye nzigumira muri we. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Yewe Cleophas, nzabagerageza maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe. Nemeye nta gahato ko wowe nakuhawe n'Imana mbere umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe muhawe n'Imana Jonathan, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Cleophas nzabagerageza ukazaba muri babyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe Mukamutari Valeri, mwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Kibangu, maze kumva amasezerano Nzabagerageza Cleophas Amuhawe n'Imana Donata agiriye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, yemeye ko kuva ubu Nzabagerageza Cleophas Amuhawe n'Imana Donata bashyingiranwe nk'uko amategeko abiteganya. Ubwo rero umugeni umwe umwe aragenda kwa état civil arebe ko muri système yamaze kumushyingira, abone gutaha. Ibindi twabishoje, tuzakomeza kugira ubukwe bwiza no kuzagira ingo zimeze neza. Murakoze. Ubuntu bwayo nibwo bwangiza uwo ndiwe, jyewe wari ikivume. Mnambeho TV, kisima ya maji ya uzima. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Mnambeho TV, liziba bomo ilibela. Munambeho TV, ensulo y'obulamu. Munambeho TV, isoko y'ubugingo.